Brezil, igihugu cy'ubuso bunini giherereye muri Amerika y'Amajyepfo, igihugu cy'igihangange kizwiho kubyara abami ba ruhago. Iki gihugu kibamo amagereza atandukanye, gusa sinshaka kuvuga ku buhangange bw'iki gihugu, ahubwo nshaka kuvuga kuri imwe muri gereza yacyo. Aha ni muri leta ya Santa Catarina. Igitangaje cy'iyi gereza, yifashisha imbata mu gucunga umutekano wa gereza. Kwifashisha imbata mu gucunga umutekano w'imfungwa wabyumva nk'ibitangaje bidashoboka, ariko iyi gereza yerekanye ko bishoboka. Kubera iki? Kubera iki yifashisha imbata mu gucunga umutekano wa gereza, kandi tuzi ko abantu benshi bifashisha imbwa zunganira abacunga gereza b'ikiremwamuntu. Menya byinshi muri iki kiganiro. Njye ndi Penuel Muvandimwe ugiye kukugezaho menya y'uyu munsi. Iyi ni Mira Rwanda. Kora subscribe nimba utarayikora kugira ngo dukomeze kubana no mu bindi biganiro bitandukanye. Hari igitekerezo cy'ikiganiro wifuza ko twakugezaho, ushobora kutwandikira unyuze muri komenti cyangwa se address ziri muri description. Nkuko nabibabwiye, muri Brezil imbata zasimbuye imbwa mu gucunga umutekano wa za gereza. Gereza yo muri leta ya Santa Catarina iherutse gufata icyemezo cyo kureka gukoresha imbwa mu gucunga umutekano, yiyemeza kugikoresha imbata kuko zivugwaho ko zifite uko zisakuza bidasanzwe, cyangwa igihe zibonye hari imfungwa irimo igerageza gutoroka gereza. Muri iki gihe cy'iterambere n'ikoranabuhanga, za gereza zo mu bihugu bitandukanye zashyizeho uburyo bugezweho bituma bigora cyane imfungwa mu gutoroka. Ariko nubwo hari n'ugukoresha ikoranabuhanga rirambye, usanga hari n'aho bakoresha imbwa zishinzwe kurinda umutekano kuri za gereza zitandukanye kugira ngo zunganire abashinzwe umutekano. Mu nkuru dukesha Kigali Today, ivugwa ko nubwo hari ikoranabuhanga rihambaye ryashinzwe mu gucunga za gereza mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi, ariko usanga hakiri uburyo bwa gakondo nabwo bugikoreshwa hamwe na hamwe bwunganira abacunga gereza mu kazi kabo. Muri ubwo buryo rero bwa gakondo harimo gukoresha imbwa nka guard dogs, ariko hari n'ibihugu bihitamo gukoresha ubundi buryo. Urugero nuko muri iki gihe usanga gereza nyinshi zo muri Brezil zikoresha imbata mu mwanya w'imbwa zifashishwa mu gucunga umutekano wa za gereza. Bigaterwa nuko ngo imbata zikora neza cyane ako kazi ugereranyije n'imbwa, kuko zifite ubushobozi bwo kumva biri hejuru kurusha imbwa, ndetse zikagira n'uburyo zisakuzamo zimenyesha abacunga gereza ko hari ikibazo kihabaye. Ikindi kandi no kuzitaho bikaba bihendutse cyane. Marcos Roberto da Souza aganira n'ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters. Marcos Roberto da Souza, umuyobozi w'iyo gereza yo muri leta ya Santa Catarina, yagize ati: dufite uburyo bw'ikoranabuhanga bwo gucunga umutekano muri gereza, tukagira n'abantu, none twabonye n'imbata zasimbuye imbwa. Amasaha y'ijoro abatuje cyane, kandi no ku manywa nk'uko ubibona kuri gereza haba hatuje cyane. Ahantu hameze hatya rero hafasha umutekano kurushaho gucungwa neza, cyane cyane nk'umutekano wifashisha imbata. Izo mbata zikoreshwa mu kunganira abacunga gereza nka Guard, ngo zikomeza zikora irondo hagati y'uruzitiro rwa gereza n'imiryango minini isohoka muri gereza. Muri rusange hashize imyaka 12 muri Brezil bakoresha imbata muri gahunda zo gucunga umutekano muri za gereza kugira ngo imfungwa zidatoroka. Mu mwaka w'ibihumbi 2011 nibwo gereza ya Sobral Prison yo muri São Paulo yatangaje mu binyamakuru mpuzamahanga ko yatangije uburyo bwo gukoresha imbata mu gucunga umutekano.
mbabwira kandi ko imbata ari kimwe n'izindi nyoni, inkoko n'ibindi biguruka. Iyo byikanze ikintu kidasanzwe zirahungabana maze zikazakuza mu buryo budasanzwe zitabaza. Ibi rero ni nabyo byatumye aba bantu bifuza gukoresha imbata mu gucunga umutekano wa gereza. Nshuti rero mwari mudukurikiye, ni naha dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Njye wakibagezagaho ndi muvandimwe Penuel. Iki ni ikiganiro Menya, mukurikirana umunsi ku wundi kuri Mera Rwanda. Niba utarakora subscribe, yikora aka kanya kugira ngo ibindi biganiro bitazagucika. Hari igitekerezo cyangwa icyifuzo wifuza kutugezaho, ushobora kujya muri comment ukaba wacyandika cyangwa se ugaca kuri address ziri muri description. Ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza. Imana ibarinde.